Bite se? Sawa. Ova. Ugukumbuye. Meze neza. Ese ko mbona nta mbaraga ufite, byagenda? Ni ibisanzwe. None se? Sawa. Urambona ute? Uragaragara neza. Sha nanjye. Kuri minsi se? Nyuma yo ku ishuri, ubwo telefone ku ishuri Akase? bazayigutwara. Karabiganje mana, akasi. Niba bagatwara nagura n'akandi. Bazayikaba. Akazi? Two bamaze kubona yawe kungana iki? Meze neza ariko. Sinashoboye. Akanya ntikaboneka. Nyine ndaje gato, sibyo? Mm. Ati nanjye gukora mu kanya, nari ndibuze kureba mu kanya. Nyine bikuta no kunyuze hano. Wari ugiye se ubundi? Ndimo nanuka ndi kuguhiga nanjye. Wari ugiye hano haruguru? Ndi kuguhiga. Njyewe? Mm. Shatse ko nari kubonekana. Hari akabona nanjye gukora ariko si ugiyemo hano haruguru se? Eh. Naje ngo urebe ntari. Sibyo? Eh. Eh? Meze ute? Njyewe? Ndi gusuhuza. Wowe. Eh. Buriya ni Ange mbonye mwaba muri kumwe. Baby wanjye mana. Ziriya mwana mwaba muvugana iki? Wowe mwana. Ziriya mwana. Eh, mubonye bamuhetse se cyangwa Se si murumuna wanjye simuzi nawe? hari bebero mubonanye se Si munyaka ariko murumuna wanjye nyine simuzi. Eh, wowe muravukana? Ese nabyize? Ah, ntabyo nari nzi pe. Turavuka. Eh, none kuki umbwiye ngo uriya mwana tuba tuvugana iki Sha, kandi ni uzaba tuba umwana. tuvugana? Ni umwana? Eh, ndabizi ko ari umwana ariko ndamukunda. Tuvugana n'abana twe bakuru duhari Wowe imana. mukuru? Ese ubona ukuze cyane ku buryo wakituriye ngo ni umwana? Sha ni umwana pe. Erega ni murumuna wanjye. Kuba ari murumuna wawe ntaho bihuri nuko mukunda. Ntabwo useretse kunyangiriza umwanya, ugakomeza waba ugiye ko njye mpuze. Nta niwe nabanje kureba ariko Njyewe? Nakoze iki njyewe? Kugeza kundeba? Nagushaka. Eh, wambonye ngambwira. Iki kintu kinzanye se? Ni amaguru cyane, ni amaguru ikindi. Oya, icyo nje kukubwira, icyo nje kukureba. Eh, nta kibazo mwambwira. Nyine kukubwira, uriya ni uruhinja mani. Erekana nawe mani. Yaba ari uruhinja, mama wawe yaje aruhetse akaruzana ku ishuri. Mani n'umwana ntabwo yemerewe gukunda. Eh, ntabwo yemerewe gukunda. Ese undi ari itegeko rero ko abana bakora rimwe mugira urukundo mwenyine? Uru rukundo Ushobora urebye kuba rwabereye rufite mu ariko urukundo rw'abana urabizi mani ruba rujagaraye. bana. Ibyo nibyo bikuzanye kumbwira ujye kunyangiriza umwanya. Mwana ibyo ngibyo bireke. Urifuza iki Ntukigire muri ibyo? umwana. Uri kumbwira ngo Twikundanire Njye nawe? rwose njye nawe, yego. Uzabaze inzira yakuzanye ngiriya wagenda. Ntadukunda. Sinari ko urukundo rubabaza gutya, uwo nkunda we nkankunda, ese nzakora iki nawe birababaza. Wari ugiye se? Epiri. Epiriye? Nakomeje kwibera keza maze. Yego. Nawe maze. Ese twa tuntu nakubajije ejo bundi ko utatumbwira? Dukise kandi. Ibyo ni ibiki? Ikibazo ejo bundi nakubajije, na nyine nakubajije ngo sibyo? Eh, ko dukundana wenda tukiri ku ishuri, nyuma yo kwiga ubu tuzaba tukiri kumwe, urambwira ngo uzambwira ariko ntiwambwira. Ndagusubije rero tuba tukiri kumwe. Yes. Yego. Cyangwa niya muri sikorera abantu bajya bavuga. Sure. Ukomeza nkunda. Yego. Ariko urabona ko njyewe nyine nkurusha umwaka umwe, niga hejuru twiga mu mwaka wa mbere, sibyo? Kandi urabizi ko buri poromosiyo n'ibyayo ushobora kugenda hakaza undi Ntabwo bizaba rero. hakaza undi mujamu ubasha nyine agatagutsengera. Awapi ntabwo bizaba. Si wambaye neza kabisa. Yego. Melissa. Usa neza byataye. Nakikundira. Mumeze mute se? Sawa. Merci sisi. Turaberanye. Ngo. Cyane. Uri jeza. Hano Ngo utagenda se? Samira ashaka ko tubana. Melissa. Nananiwe kusoza izacu indege zo guhatanira urukundo rwanjye. Ni sisi wanjye, ni sister wanjye. Sure. Yeah. Mukuru wawe? Ese muhuje ababyeyi bose cyangwa Papa na mama. Seriye? Ibyo wari uzi ubwo? Byaba bigoranye. Kubera. Kubera. Ese uramukunda? Baragukunda? Ese mubanye gute mu buzima busanzwe? Ako kushamani, tubanye neza pe. Tubanye neza byadanje ahubwo. None se buriya haramutse habayeho nk'ikibazo, wowe na sister wawe mugakunda wenda nk'umusitipe, ese mugukunda byadanje? Byaterwa n'abamubanje, mbaye namubanje yahita. Kubaza uransubiza, waba wamubonye, waba utamubanje, nyine mukunda nk'umujama umwe, nyuma akaza kubaho yuko hari umwe uri buharire undi, wabigenza ute? Sharitonda, yahita amarira, ndabizi. Yaguharira? Urishoba neza ko yaguharira? Ya. Mwizera kangahe ku ijana? Fasha 99%, ndamwizera. 90? 9%. Nta muntu wo kwizerwa, bébé wanjye. Yego ko. Nta muntu wo kwizerwa ubaho usibye Yesu wenyine. Wogira ngo dushwanije, ariko wapi. Ntabwo ndi kubashwanisha. Ariko Ahubwo katubive ahubwo. Oya, uretse, urishoba neza nkwereke ko mukuru wawe atari umwizerwa? Se wabikora gute? Ndabizi ko Ngiye nkwereke ko mukuru wawe atari umwizerwa. Si wanjye, ndamwizeye ni ukuri. Uzampa iki? Njye nkwereke ibyo ndi gukora bisabwa. Ko watse gukina hano. Nyine mukuru wawe apfa kumva ko ntabwo ari umwizerwa, ko ngenda muzi, ushobora ko namubaze nanjye aranze. Arakuzi? Eh. Sure? Yego. Ntari. Uraza kumubaza? Ndaza kumubaza numva, ariko ntekereza ko si umwe namupanga iki. Hmm? Simwiga wa mwaka umwe, simwiga muri class imwe. Nyine urabona hari boro yabayeho. Nyine mukuru wawe aranze. Ntabwo ushaka no kubivugaho tu. Ni Nshaka biki? kubivugaho cyane. Mbwira, bébé. Nyine ntabwo ushaka kubivugaho. Ese wambwira? Gusa ndashaka uzamwifatira. Mba ariko wabihisemo, ubwo nta kibazo. Aranzi cyane ahubwo. Turaziranye cyane. Yego. Ahubwo uri kugenda gusa nyine, man, nyine uzabimbaze n'umusaza ari none, ariko baraziranye cyane. Baraziranye cyane. Niyo mpamvu nta kintu nakubwira ngo ucyumve. Keretse wowe uko wabyibonera, sibyo? Wabyibonera hanyuma ukabona. Maze uri kuncanga. Gahunda yo gucanga. Yego. Kugira ngo unabyumve neza, sibyo? Mm. Mushiki wawe, sibyo? Mushiki wanjye? Yego. Bya. Simbizi uko babyita, ariko muravukana. Si muvandimwe se? Mm. Ko namwita kose uba wabyumvise. Muri amaraso amwe, ariko ntabwo mwumva imitekerereze. Ni ukuri kuri wowe, ntabwo uri muto kuri we. Ntabwo Kandi njye nabyizera. nkunda wowe, ntabwo nkunda we, sibyo? Uze kumubaza ku kibazo impamvu ndakunda we, ngakunda wowe, sibyo? Nyine Byanze. ndagukunda. Nawe ndagukunda. Subize se. Rubabaza gutya uwo nkunda we nankunda, sinza kora ikintu wamwe birababaza gukunda utagukunda. Nananiwe kusaziza ikindi zo guhatanira urukundo rwanjye. Uri kumfata gutya se? Ese bigutwaye iki ubundi wowe? Eh. Nese ibintu nakubwiye wabyumvise ute? Se ntabwo ubyibuka? Ibintu wambwiye? Yeah. Sha, twavuganye byinshi wa mukobwa we. Ni ibiki? Niyo nakubwiye nyine ngo twikundanire, Eh. twihorere. Ase biriya bintu ni ibya danger ahubwo. Ngo? Gabura njyewe, sibyo, ndanakwikundira bya hatari. Wabonye ko kari ari akana. Shi, ni umwana, kandi sinkunda n'abakobwa b'inzobe. Gusa naba ndi inzobe, nanjye nkakunda abakobwa b'inzobe, bikagenda bite? Ufite n'agakara kanoze, Urumva sibyo? nyine nta match. Usa neza bya danger. Yego. Sibyo? Ahubwo urumva nyine, sibyo? Ufite chéri? Sha, ntabwo wangana ko udafite chéri pe n'imbere. Chéri nyine nsa nkaho ntamufite, ni ibintu nyine biri aho. Urumva nanjye Bidafashe. sa nkaho nanjye ntamufite. Ibintu biri aho bijagaraye. Urumva sa nkaho nanjye ntamufite, urumva n'ibintu bisa bihura. Hanyuma urumva hagiye gukurikiraho iki? Nyine twikundanire, siracyabitinda. Turakundana kandi ufite umuntu mukundana. Kumukatira ni ibintu byoroshye cyane. Simba ari kujyaho umuntu mukuru noneho. None nanjye sister wawe nyine nca ntabwo ngakunda kariya kana kangana kuriya, wa mugani atari namenya no kwifurira, sibwo amukunda mw'iki koko? Cyane. Ahubwo reka nkubwire ikintu kizima yawe, sibyo? Ugiye kugenda, sibyo? Ukatire boyfriend wawe, kuko njye ntabwo nakundana nawe nzi gukundana n'undi mujene, ntibiho by'ukuri, sinanabikora. Numara kumukatira uhita uza nawe dukundane kwanza, kugira ngo nanabyemere neza ko wamukatiye biri sérieux. Kano kanya amagaza aragenda umuzane. Nimba ubona nimba uzi ko nkunda biri serious, genda umuzane magaza aha, umukatire ndi hano. Okay, guma aha gato ngende muzane. Uri sérieux? Umva nawe. Siko numva ushyushye. Guma aha ngende muzane, nkwereke utuntu twikorera. Umunota umwe n'uburengane atanigenda. Umunota wose se? Eh. Amasegonda 30. Ariko wamenye atari chéri arengerwa chéri wawe. Sha, ngiye kugukorera ibintu wa mukobwa we, ngiye kuguhemukira hahandi uzaza utekereza n'isura yanjye. Ese aka gakobwa kibonye mwe se karabona kaba ari keza kurusha Angela? Kareka ntabwo byavamo kabisa. Kujyanye he? Ni ahantu ari Hey, bro. muzanye. Meze gute se papa? Yo. Niba neza se? Nujya unyikoza mu kigo tuko yawe tuvuka. Mwana, Muraziranye? Eh? Muraziranye? Ashaka gake bitarenze nyine cyane. Impamvu kubera ko ari umuhanga nkaba umuswa nyine mba. Ko nta danje man. Mbese womeze? Njyewe mba ndi bogari mu kigo nta danje. Mbese biteze? Ni fresh uyu ni chere wanjye man. Yego. Nanze kubikubwira nabonye uri umwicanyi wakiniwe niyo mpamvu usanga man njyewe buriya niyo mpamvu kenshi na kenshi nakubwira ko nta na chere ngira man. Kuko nzi ko man. Wajya uvuga ko nta na chere ugira burya. N'ubundi bisa nkaho Impamvu nabivugaga, byarangiye impamvu nabivugaga ni uko ngukunda ngira ngo atazambapura bro ntabwo Nashe ahubwo ubundi se undi wagumye gumye aho gutyo wageze nashe. ndahaza, aho wageze ndahaza. Ese wakagumye gutyo nashe. Ahubwo ntumukore ndakunda. Ubundi se uramufite? Kubera ubu nta chere ufite se. What? Chere wawe ninde? Nese uranyihakana? Guhera ubu nta chere ufite. Ugomba kubishyira muri uwo mutwe wawe. Mwana ibintu by'amapuranka tuba Umva ntabwo ari twarabihaze. purake bro. Urabizi muri purake njye purake nk'izi zo ntabwo ziba. Mubwiza ukuri turangiza ko. Ibyo bintu ni bishya. Ibi ni inzamani. Iyo mfite akanya gato. Pole kabisa. Nyine kubi Nyine pole. Dore uyu niwe chere wanjye. Pole nta kundi kabisa. Nase petit frère. Eh? Nizere ko nyine ibintu ndi kubona atari ibyanyabyo. Njyewe namubwiye ngo ntabwo njya nkunda ibintu bya prank. Nise naho turi muri Babe, kuri hano. Hug me. So ndi kuyobora mfata neza. Nese wowe bigenze bite kano kanya? Barakuroza. Iki. Wari gukina filime? Filime iyi. Njye nkundana nawe. Ese Babe, mukuru wawe? nibyo. Ese mukuru wawe? Kuko uwo mukunda nawe. Bro, Ese simbwira. Wamukundaga koko? uyu ni sheri wawe sibyo? Genda man. Babe. Ugendere man. Sinari ko urukundo rubabaza gutya uwo nkunda we nankunda ese nzakora iki nawe Please. Wanyumvishe basi. Ni prank. Wanyifatishwa se. Urabizi neza ko ntajya nkunda imikino. Ntubizi? Urabizi neza ko ntajya nkunda umuntu ukina nanjye. Urabizi ko ntajya nkunda n'umuntu ukina n'umutima wanjye. None wabigerageje cya kabiri usuzuguza petit frère. Nyine mbabaye. Urumva nta sore ufite. Ntabwo umaze kumbwira ngo ntabwo nkundana nawe. Urabonye chere. Yari prank. Yari prank. Sawa nyine.